Hello, muri iyi video ngiye kukwereka uburyo butanu MTN ituma abantu benshi bayikoresha buri munsi ntibakubwire ibi ngibi. Muri iyi video ngiye kubikubwira byose hamwe, ibintu bitanu bituma MTN abantu benshi bayikoresha buri munsi. Gusa ariko nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kora subscribe, like, share, comment kugira tuzabane muri video z'ubutaha. Supporting cyane pe. Ese wari uzi ko ukoresha MTN buri munsi ariko hari ibintu byinshi itakubwira? Muri iyi video ngiye kubikubwira byose hamwe. Uyu munsi ngiye kukwereka amabanga ya MTN ushobora gusigama amafaranga no gukoresha interineti neza kurushaho. Gukomeza urebe kugeza ku musozi, iya nyuma iratangaje cyane. Ngiye kubikwereka byose muri iyi video. Icya mbere, abantu benshi bavuga bati data irashira, ishira vuba, ariko ikibazo si buri gihe. MTN hari app zikoreshwa data nyinshi utabizi, nka video na update ziri automatic. Solution: igihe uzimya auto update kandi ukoresha WiFi igihe uyifite. Urumva hari abantu usanga bafite WiFi, okay, ariko akaba afite data akazikoresha kandi afite na WiFi mu rugo, ugasanga ibyo bintu biteye ikibazo. Icya kabiri, hari bundle zihendutse cyane ariko abantu ntibabizi. Ugasanga umuntu agura bundle y'5,000 kandi hari bundle y'1,000 iwawe. Ugasanga rero muri ibyo bintu byose abantu ntabwo babizi. Urugero, hari bundle, hari day bundle cyangwa night bundle zigufasha gukoresha make ariko ukabona byinshi. Inama: jya ugereranya offers mbere yo kugura nyine bundle. Mu gihe ugiye kugura bundle, jya ubanza wacheckinga hose, urebe ati bundle ihendutse ni iyihe, uteko ujya upfa kugura bundle tu. Icya gatatu, MTN Mobile Money ni serivisi nziza cyane, ariko abantu benshi bayikoresha nabi tu. Impamvu bayikoresha nabi, icya mbere, kohereza amafaranga kenshi bishobora kugutwara amafaranga menshi cyane. Icya kabiri, kutagenzura cyane mbere yo kohereza nyine tu, kutagenzura ukuntu ugiye kohereza amafaranga. Inama nakugira, jya ureba neza mbere yo kohereza transaction, jya ubanza wareba neza tu. Icya kane, gura bundle aho guhamagara direct, ukoresha SMS aho guhamagara igihe bishoboka. Reba promotion z'igihe gito ziba zihari cyane ariko zigahita zishira. Hari ukuntu umuntu ashaka, manza urebe nimba ugiye kugura bundle, ugura ijya gukoresha ako kanya cyangwa se uko ukoresha SMS cyane pe. Icya gatanu nicyo cya nyuma, MTN igira promotion zihariye cyane ku bantu bamwe nk'abakoresha cyane. Ibisobanuye kuko uko uyikoresha cyane hari amahirwe yo kubona inguzanyo cyane pe, kandi nziza kurushaho cyane. Hari ukuntu ukoresha MTN cyane, kugura amayinite buri munsi, kugura bundle, kugura interineti, ibintu byose nyine ukabikora buri munsi pe. Aho ngaho ufite amahirwe menshi cyane yo kuba wagurizwa cyane pe. Rero mwibutsa, wamfasha ugakora subscribe cyane kuri iyi video. None se wowe wari uzi aya mabanga yose? Andika hasi muri comment icyo wamenye uyu munsi, kandi niba ushaka andi mabanga ajyanye na interineti n'amafaranga, kandi subscribe ndetse usangize video n'inshuti zawe. Ciao ciao.